Iyo umujene ashaka gushingirwa akeneye igikorwa cyo kumufasha kugira ibikorwa bitandukanye. Dushimira Imana Materne, Ishimwe Isabelle n'Umuhoza Sandrine ni bamwe mu rubyiruko rwa Paruwasi ya Nyarurema bavuga ko barangwa n'ubufatanye hagati yabo kandi bagasura abarwayi n'abanyantege nke. Muri urwo rwego tukagira n'itsinda rw'urubyiruko nka Paruwasi rw'abajene 10 bakora ibikorwa byo guhingirana ndetse no kubumbirana. Ikindi nuko iyo umujene ashaka gushingirwa akeneye igikorwa cyo kumufasha kwaba kumuririmbira cyangwa kumubumbira, ibyo n'abajene tubikora. Tugira ibikorwa bitandukanye, hari nk'ibikorwa bimwe byo gufasha abagenzi bacu batishoboye baba mbega bafite intege nkeya. Tureba umuntu utifashije tukamufasha, umujene waba urwaye tukamusura. Abajene bose ugiye kureba cyane cyane abajene dukunda gufatanya nabo n'abagize imiryango ya Gisiyo Gatolika. Bavuga ko kandi hari ibikorwa byinshi bibahuza bagahabwa inyigisho zirimo n'impanuro zibafasha gusenga no guca ukubiri n'imico mibi ku buryo basanga batitabira baracikanwa. Usanga abajene twebwe haba mu matsinda cyangwa urubyiruko ruba hanze tuba dutandukanye n'urubyiruko rutitabira ibikorwa by'urubyiruko, kuko nkatwe tugira weekend de jeunes, tukagira ibiganiro by'abihaye Imana, abapadiri, abubatse ndetse n'ikiganiro cya muganga. Usanga hari indangagaciro dufite zitandukanye n'abandi bajene. Nuko hanze ahangaha hari ibintu byinshi birangaza umuntu akaba yakwishora nko mu biyobyabwenge cyangwa se mu bindi bintu bidahesheje Imana icyubahiro. Ikintu twebwe badushishikariza mbega kubaha, bakadushishikariza gukunda isengesho tukihesha agaciro. Usanga umujeni uba wasibye, ugasanga wenda yayobeye mu ngeso mbi nk'ubusambanyi akagenda ijoro, ugasanga akora ibikorwa by'urukozasoni, tukamugira inama akaza. Musenyeri Patrick Irankunda, igisonga cy'umwepiskopi wa Diocese ya Byumba akaba na padiri mukuru wa Paruwasi ya Nyarurema, agaruka ku mwihariko w'iki cyiciro n'uburyo nka Paruwasi bakitaho mu ikenurabushyo babategurira amahuriro agamije kubakebura no kubigisha. Urubyiruko mbere na mbere ni icyiciro kinini cy'abantu benshi bataragira imibereho ifatika, bakishakisha mu buzima. Akaba ari icyiciro kirimo abantu benshi, abakiga mu mashuri, yaba amashuri yisumbuye, abageze muri kaminuza, abo bose ni abantu bagishakisha ubuzima batarabona ikibabeshaho. Abo bose rero muri Paruwasi yacu dufite uburyo tubafasha. Mu mpera z'ukwezi kwa mbere bagize weekend y'urubyiruko. Muri iyo weekend y'urubyiruko bakaba baragize umwanya wo kuganira, kwigishwa kugira ngo batozwe imyifatire myiza iranga urubyiruko rw'abakristu, birinde kohoka ku by'isi cyangwa se ku byonnyi byibasiye urubyiruko rw'u Rwanda n'urwa Kiliziya muri iki gihe. Musenyeri Patrick Irankunda yemeza ko kandi mu mbaraga n'ubushobozi by'uru rubyiruko bazikoresha mu bikorwa by'iterambere ry'iyi Paruwasi. Urubyiruko rero icyo rudufashaho mu iterambere rya Paruwasi nuko ari abantu bafite imbaraga zo gukora, badufasha cyane cyane mu mirimo itandukanye. Tuvuge inaha hari ibice n'igice cy'ubuhinzi harera cyane, y'urubyiruko dukeneye ko rudufasha mu mirima kugira ngo baduha umuganda, baraza badufasha mu gusukura Kiliziya, badufasha mu bikorwa by'umuganda hano kuri Paruwasi kugira ngo mbese amaboko yabo atwunganire, kuko arizo mbaraga dufite cyane muri Paruwasi. Ubwo rero navuga yuko nubwo batarafatika, batarabona imirimo ngo bakore akazi bitunge, imbaraga zabo, ubushobozi bafite barabudufashisha. Urubyiruko rwa Paruwasi ya Nyarurema rugira weekend de jeunes kabiri mu mwaka, byiyongera ku bindi bikorwa birimo ibyo kwibumbira mu bimina, gufashanya hagati yabo mu buzima bwo hanze no kwitabira gahunda za Paruwasi. Pascal Habineza, Radio Maria Rwanda, Diocese ya Byumba muri Paruwasi ya Nyarurema.